muzumva maradio yo sinyavuga azagaya kandi twebwe je kugiti cyanje nifuza ungaya kuko yungaye utuma ntekereza keshi utuma ntirara utuma nibaza utuma ntifuza cyakindi wangaye iyo ari cyo nifuza ko jutakingaye je ntacyo bintwara rero biriye ariko gutukana none wo ntacyo wamukoraho ibyo ngibyo promotion guri kibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate kubwo kwemera no kwitabira ubutu bwacu mwakoze cyane mu kazi kenshi mufite muri iyi minsi tutayobewe na buri mureyo wese yabyibwira yabitekereza akazi gahari muri iyi minsi ariko na nizindi inteko rusange twagiye dukora ntabwo twabashije kubana na perezida ariko uyu munsi ni umugisha tugize mumfashe tumushimire girango ntatinze twahita tumuhaye ijambo hanyuma akatuganirira bikabikomeza nyuma murakoze Nakambanze mbaramutse mwese muraho nagira ngo mbanze mbashimire mbere byose mbashimire kubw'igikorwa mwateguye hanyuma nkuko yibabwiye mukadutumira mukifuza ko nahagera biragoye komojeho akazi dufite kenshi mwagiye mwumva n'impamvu karushaho kuba ariko naramusezeje namubwira ngo saa saba top nzaba mpageze nzabaha iminota 30 mumbabare rero ntabwo tuza gutindana niba mwe mugikomeza muganira mwubaka inza gutinda nyakuba president wa fan club SG wa ekipe y'abakobwa baye n'abategarugori muri muryango wa Rayon Sport coordinateur wa fan clubs zigize umuryango wa Rayon Sport nagira ngo muri aka kanya mbanze shimire club yanyu kubera organisation ifite mwagiye mwumva je mvuga organisation mukumva abandi bavuga ko ibiro ntacyo bivuze organisation ntacyo zivuze ko Rayon Sport yakavuye ari yitwara ibikombe iyo ni imyumvire y'umuntu uje nubaha ariko je siko mbyumva ubu mwicaye ngo muganire kuko habayeho gahunda muratumiza murabitegura murabitegura mushyiraho gahunda yo kuganira sinzi ko mwari guhurira mu kibuga ahantu cyangwa mu isoko ahantu ngo mwicare mwubake hagomba kubanza kubaka ibitekerezo kubakwa umurongo ngenderwaho kubakwa amategeko atugenga abagenga agenga urugo rwawe agenga groupe yawe agenga fan club abantu bakaganira mu cyubahiro no guhuriza hamwe kandi ko nemera ibintu ari nayo mpamvu mbibashimira kuba mufite iyi organisation iyi organisation ni nayo yatumye mu ururo bwacu agaciro kacu muri fan club z'ingenzi zatanze inkunga ifatika igaragara mbashimira mu izina ry'umuryango wa Rayon Sport ibyo ntibyari gukorwa mutabanje kwicara ngo mushyireho ubuyobozi mushyireho perezida mushyireho wakira amafaranga mushyireho ushinzwe discipline mushyireho ushinzwe sosiyali ngo musuru rwayo ibyo ngo uko ukuntu bigomba kugenda
rero ntabatindiye ubwo nagira ngo mbanze mbashimire ko mwanyakiriye mbashimire igikorwa mwakoze mbashimire organisation yanyu mbashimire ko mu organize inteko nk'iyi kugira ngo muhane ibitekerezo turahangaha uretse kuba turi abanyarwanda turi abavandimwe nk'abanyarwanda muri rusange ariko hari umwihariko duhuriyeho umuryango wa Rayon Sports ntabwo umwihariko ari Jean Fidèle president ntabwo umwihariko ari muvandimwe mugenzi wanjye president kuko ejo azagenda nange ejo nzagenda ariko Rayon Sports imaze imyaka 60 izanakomeza twe tugende tuyisigira abana bacu aho niho hatumvikana icyatuma uyu muvandimwe n'uri yabicara ngo turapfa Rayon Sports murayipfa mute nge nawe turapfa Rayon Sports dute muranyumva dukeneye Rayon Sports tuzasigira bariya abana bari hari nge nzagenda nawe uzagenda ujye unanirwa kujya ku kibuga kuko urebere kuri televiziyo ariko aba bana bavuka abana bakiri bato ni bo Rayon Sports y'ejo turasabwa kuyubaka turasabwa kubakira Rayon Sports nitutabikora amateka azabikubaza azabimbaza azabikubaza azabibaza n'uriya n'uhora Imana izabimubaza kuko yaguhaye inshingano ugomba gukora kuri iyi si ubyemera utabyemera nuzana mu bubingwa ngo umunyamugingo ibyo birakureba ibyo birakureba uzasubiza icyo wakoze ntabwo Imana izakubaza icyo wakorewe izakubaza icyo wakoze kuri iyi si mu gihe wari ufite ububasha nk'ubwo kwicara ugatanga ibitekerezo ukaba perezida nk'aba perezida w'umuryango nzi neza ko nzabibazwa sosiyete izabimbaza n'Imana izabimbaza niyo mpamvu tutakwiye gukinisha amarangamutima y'abantu cyangwa dukinishe ahazaza haba abana bavandimwe umuryango wa Rayon Sports ni umuryango munini w'aba sportif si ibyo ntabwo turi parti politique ntabwo turi ikimina cyangwa banki ibyo dushatse twazabikora mu nyungu zo gukuza umuryango turi umuryango ushingiye kuri sport ndakeka ndi mu bakuru nanjye nawe usanzeho nk'uko mwagiye musangaho abandi nk'uko twe tuzagenda ugakomeza aba bana bakaba abaperezida b'umuryango bakaba perezida w'amafan club bakaba ababitsi bakaba abakinnyi bakaba dufite inshingano zo kuyubaka mu bumwe mu bumwe kuko nta bumwe murabizi ntacyo mwageraho ntacyo mwageraho Rayon Sports ni imwe ibitekerezo bitangwe bishobora kudahuza nawe kuri iki gitekerezo ariko twese tugamije kubaka n'ugitanga ugamije kuzenguruka ngo kuri urushyire hano kijye mu nda yawe wenyine undavunika ijoro avunika amanywa akurama 10,000 byari guhaha ubwo uzaba usenya wazaba yubaka uzaba udindiza icyo dusabwa rero ni ugushyira hamwe mu rukundo rwa sport no kwa sportif no kubaka Rayon Sports abenshi tugenda ndababwira ngo mu kintu cyoroshye dushyize hamwe gishoboka bitari kera no kubaka Rayon Sports ikaba strong ikarenga abandi duhura 15 muri champion kandi birashoboka twatowe igihe kibi cy'ubukungu bw'isi hari muri covid imyaka 2 dusa nkaho ntacyo twakoze kuko byari bigoye ariko mu bibazo twahuye nabyo bwa mbere hari kongera gusubiza umuryango hamwe ko murabyibuka twari turi muri ibi ngibi turi muri ibi ibyo bibaho mu miryango yari yose habaho ibihe bitabera byiza umuryango ariko icyangombwa ni ugushaka ibisubizo no kongera icyo ni kimwe ubwo nta bumwe twari dufite reka mbivuge ni cya kabiri
ubukungu bwari bwifashe nabi kandi tugomba gukina ariko ndumva ndayivuga mbivuga ntibeshya ubumwe bwaragarutse ntabwo tukiyemo nama ngo dutukane ntabwo tukiyemo nama ngo ibintu bicike Assemblée générale baraza tukajya inama bagatanga ibitekerezo tukumva ibintu kimwe utakumva kimwe ntibibe ikibazo iyo tuvuze tuti cotisation mu bushobozi bwa zimwe hari n'abarenzaho murakotiza iyo tuvuze ngo ubururu bwacu agaciro ka twigurura umukinnyi mukora ibishoboka byose mu bushobozi bigakorwa iyo dushaka kuganira tujya mu mwiherero Nyanza twamara tuzajya n'ahandi tukajya inama tugatanga ibitekerezo byuba ku muryango bigaragara ko ubumwe baragenda buza ntibizagutangaza wumvise sesingo tangahe urugero umwe avuga ati ibikorwa simbyemera ibyo bibaho bibaho cyangwa se abayobozi president wa Fan Club uyu yagombye kuvaho tugashyira hundi ibyo bibaho ni ibitekerezo bitandukanye ariko bihura bikubakana muzumva amaradiyo yo sinyavuga azagaya kandi twebwe je kugiti cyanjye nifuza ungaya kuko yungaye utuma ntekereza kenshi utuma ntirara utuma nibaza utuma ntifuza cyakindi wangaye iyo ari cyo nifuza ko ejo utakingaye je ntacyo bintwara rero biriye ariko gutukana none wo ntacyo wamukoraho ibyo ngibyo ariko ibyo ntibikabaca intege nkuko mu delegasi ikaza ku kazi n'ubutamujye mushaka basigaye azayongera rebe ese Rayon Sports iri he ibiro byayo biri abakozi bayo barimo barakora iki ese ibikorwa biki ese uza bihera amaso kuruta uko wumva radio cyangwa uje akubwire umumufiteho icyizere kurusha umunyamakuru utaranahagera cyangwa barabikuye mu kabari cyangwa barabikuye ahandi ibyo rero ni ikintu gikomeye umwe rero bwaraje bonagenda bunazana burya iyo Rayon Sports itsinda twese turishima iyo tufite itubazo turatatana mujya muyibona iyo twatsinzwe twese tumera nk'e imboga zakubiswe n'umwuka murazizi ushyira imboga mu isafuriya ukagira ngo ziruzuye umwuka waza zikagira zitya natwe rero iyo twatsinzwe bibaho biriya se bibi biriya ni urukundo ni ukubabara ni ukutemera gutsindwa ariko mu buzima uzanyira ruzagwa uzakubita amavi hasi ikibazo ni ukuguma hahandi wakubisa amavi ubutwari ni uguhaguruka ukongera ugacumbagira ugakomeza urugendo ndetse ukihuta kurusha uko wagendaga mbere Rayon Sports ni umuryango munini ufite amakipe abiri ane senior ebyiri abakobwa n'abahungu junior abakobwa n'abahungu duhemba miliyoni zigera muri 40 buri kwezi musaba umutoza mwiza uhenze musaba abakinnyi beza bahenze kandi koko tugomba gushaka kuko tugomba guhatana n'abafite amafaranga menshi cyane tugomba gukora tugomba gushyira hamwe tugomba gucunga umutungo mutanze neza tugomba kukoresha mu bintu bifite akamaro byubaka rero ni umuryango ukomeye dufite abo dukorera miliyoni zirenga ko tujya tuzivuga esheshatu zirindwi abari mu gihugu abari hanze y'igihugu bakeneye ko tubashimisha bakeneye Rayon Sports irambye atariyo twubaka ngo ejo twongere ibyo bakeneye Rayon Sports ifite ibiro noneho bizaba ari ibyayo bitari ugukodesha abahageze yari ahari wari uhari ubushe wari uhari umwana w'abakobwa baje ndabibuka mwabonye ko ibikombe twashoboye kuzana ibyinshi barabitwimye ahubwo twashoboye kuzana n'ibyabonetse nyuma iyo winjiramo Roberto nayinjiyemo amarara araza
abonyemo igikombe yatwaye twari twarabuze uhamye igikombe winjira mukumva winjiye muri Rayon Sports y'umupira w'amaguru iyo nzu dukodesha twakabaye umwaka utaha cyangwa undi yakabaye yacu twakabaye dufite bisi yacu ibrandinze ari Rayon Sports ibyo byose nuku byubaka nuku gerageza nuku shyira hamwe nuku niko kubaka turacyakodesha amabisi abiri y'abakobwa n'iyabahungu so n'urugendo rurerure wakubwira ngo nabikora mu mwaka umwe azatubwire tuze tumutore abidukorera mu mwaka umwe rwose oya oya umva buretse icyo nakubwira ntabwo nyumvise umuntu uzatubwira akatwemeza ko mu mwaka umwe yaba akoze ibintu bikomeye genemera ko mu buzima ntabwo dukora maji urategura ugapanga ugatera intambwe ukawizeye ko idasubira inyuma ugatera indi uzatera eshanu ugere ku ishaka kugeraho ngibyo rero ibyo biradusaba gushyira hamwe biradusaba kubaka nkavuga ngo yes n'andi makipe yari yubatse mujya mubyumva ku maradiyo natwe twibatse mu bushobozi bwacu twizera ko tuzahatana uyu mwaka tuzahatana ubwo icyo masaba ni iki rero nsoza ni ugukomeza kuba inyuma kunga ubumwe mu muryango wa Rayon Sports mukaba inyuma y'amakipe yanyu abakobwa abahungu tugaharanira kubaka ubushobozi gushaka abafatanyabikorwa ko ni ingirakamaro kongera umusanzu wanyu bishobotse kongera abanyamuryango tukaba benshi n'ubuyobozi nabwo aho buri burarwana burashakisha imishinga burashakisha abandi bafatanyabikorwa burashakisha kubyaza umusaruro brand ya Rayon Sports ibyo byose kuko Rayon Sports ni wowe nige n'indi nta handi tuvoma ariko yidushyira hamwe twese birashoboka Rayon Sports n'ekipe y'Imana sibyo ndumva araho nasoreza murakoze cyane ko mu mwanya wanyu keretse ikibazo kimwe cyangwa bibiri nasubiza hanyuma nkagenda nkaba rero ngira ngo mbabwire ngo be strong wikumva amaradiyo ngo ucike intege ahubwo ngwino ku kibuga cyangwa se uhamagare umwe mu bo dukorana ntabwo Simba na Yanga aho zigeze hari igihe zari ziraha cyangwa inyuma yacu ibintu byose ni ugutegurwa byose ni ugukora ikindi abacuruzi cyangwa se abize ibintu bya business no mu buzima busanzwe ntugacike intege kandi ujye ureba kure mwavuze mugenzi wanjye watekereje stade ni byiza nibyo ntugacike intege ni byiza kuyitekereza yandi mwaka ntiyishobore none ntiyishobore ariko ayitekereza nudatekereza imodoka ukiri umwana ngo ushake perime hakiri kare nta modoka uzatunga uzumva bita kureba uragenda utapa ugo utapa ugo yes you have to think big ntabwo Rayon Sports ubushobozi bwayo n'abayikunda niki twananirwa
iyo stade ushobora gutangira wubaka amazu make nk'uko score imeze waraguze parcelle prezida wa generation yakangaye akazubaka sport akazubaka stade ibyo rero niba mwumva mudafite imbaraga zo gukora no kugira no gutekereza njye ntabwo turi kumwe twagura ikibanza imyaka ibiri ya mbere tugakigira igisanzwe undi mwaka tukazashyiramo erekana nsubone brand abantu baza bashaka mwebwe ubuse ucuruza inzoga ucuruza imana ihumugisha